Kudufasha. Yego mwana, ibyo utanga kare ku mutwaro. Urumva Soso nyine mu gitondo nyine niwabyutse nyine aritegura nyine kuko wari kuza. Kuko buriya Vaniya ntabwo azi guteka. Reka wenda nk'ibijumba, amateke n'imyumbati. Ibyo ajya abiteka bigashoboka. Oya, n'umuceri ariko aragerageza. Cyagiye yarabitetse uratemba. Soso kuko utamenya. Uzi n'ibindi, ubugoryi n'ubwana bwiza ngiye kubushyira hasi. Ubuhe buryo? Banza ukore hano mubwire. Aho ubundi nk'iriya mbwakazi y'umukobwa ingene afata akansuzugura, navuga akamenaho amazi, ubundi azi amabanga yiwe afite jewe, azi amabanga yiwe afite kweli. Pasi, sha pasi, nawe rero. Oya, nawe nawe uri reka. fake man. Oya, nta Nawe uri fake fake. gute se? Umva, nawe uri fake man. Wowe twumvikanye ibintu none uhise unabivuga ako kanya n'umunsi Oya, utaranarangira nakuvuga ngo man. ngo iki? None se reka nkubaze, ese ko mbona mwese wahise ugenda ukanca inyuma, nkabona muri kumvikana, nkabona muri gukundana, manu uriya muntu uri kumwizera uriya? None man, se sibyo nakubwiraga man, asigaye yarabaye umwana mwiza. Mwana mwiza uriya? Uriya ni inzoka yo mu nda, ndabikubwiye mbigusubiriremo. Wagira. Uriya ni inzoka yo mu nda. Ni inzoka yo mu nda gute? Uyu mwanya ni sawa, uyiha ibijumba, uyiha amateke igatuza, wakongera mu yandi masaha ugatungurwa mani mu nda hakakurya. Uriya rero mugereranya n'iyo nzoka, niba nkubwiye wumve. Ariko man, uzire. Ntumwizere, man. Ejo bundi yaraje. Uriya arihinduka, ni nk'ikirere, ni gutya. Nyamara wasanga ko yambwiye ngo asigaye asenga, wasanga ngo asigaye asenga. Ntabwo bameze ukuntu yambwiye ngo wamukuye mu mavuta. Adasigaye wewe. Yambwiye ngo nkuye mu mavuta yanjye, ngo narindi kuramya mpimbariza umutima, ngo mbyutse numva ndi mu mavuta. Ariko nizere ko adasenga. Ashobora kuba yarahindutse man, nta muntu uri gutahinduka muri iyi si. Hari igihe nyine ashobora kuba kubera kiriya kibazo cy'uriya mwana yabyaye akaba yarabuze se, ashobora kuba yarahindutse akabona ko nanjye yanyitaga ikinyendaro kandi wenda nawe yarabyaye Ibyo ikinyendaro, ndabyemera. akaba ariyo mpamvu yatangiye kunkunda. Ahubwo reka mbifatirane, ni ukuri ndumva ntuje Mana yanjye. Erega ibyo ndabyemera, simbihakanye, ariko uburyo ari kwitwara mama ni Jeff, urabizi amabanga dufitanye, sibyo? Jeff afite uburyo byagendamo biriya bibazo byose tukabikasuringa, ariko natwe tubigizemo inyungu, atujije tugaca tukagendana. Ariko wewe none aracari kwikomeza, ntabwo ari gushaka kumvikana, ntabwo ari kubona agaciro kacu ko dufite ibyo tuzi kuri we kandi byamugezaho. Ariko nyine azi ko ari wowe wenyine ubizi, ntubinzane papa, reba arankunze. Uratangiye Ntubinzane. ubwoba, uratangiye ubwoba. Yes. Uyu mukobwa si ikigogi mani, oya mani, oya mani, nawe ntukaje ubisinici mani kandi nyine usabwa na- njye ntabwo na Yesu Kristo ntabwo ibyo bintu nabikora, kandi iyi ngiyi ariyo turufu dufite. Umva, ntabwo ubinzanamo, ahubwo wowe komeza nyine umere gutyo, urumva? Wowe ukomeze ariko nyine wereke, ahubwo wowe tubikore mu ibanga, ducukumbure uriya mwana we, urumva? Ntabwo uzamvamo. Umuntu utangiye kukwikundishwaho mani gutyo. Ntabwo nakuvamo mani, uri ishumi yanjye. Nese kaka nkunze ubu ngubu ko yari yaranyanze, urumva ibyo bintu nabikora. Uribagiwe ngufashe amakesi hamwe na Mani, James Byiringiro. Mani, ntabwo ibyo bintu nabikuka, ntabwo ndi siniki igeze aho ngaho. Nkwizere mani. Nyizera mani. Ariko rero rijya banga umenye rujya n'urufunguzo dufite rwa kino gipangu. Mva mubwire bro, Witonde. wowe reka dubijyane gake, ahubwo wowe wikomeza kumusembura udatuma ahisha n'umwana. Ariko nanjye anyubahe kubera afite ikintu nzi Aza gikomeye. kuba bro mani, nyumva, azakuba ari uko twazanye umwana tukamutereka mu maso ye Mu maso ye ati ngaho mwihakane. Timwihakane. Ariko uzi ubwenge wakibwawe, uzi ubwenge, urumva ako kantu niko. Ariko noneho ikindi kintu nacyo, wowe komeza ugendane nawe, urumva? Nagutwara gake nawe ugende gake, uriko urumva ubwenge. Noneho wowe ukomeza umuneka, wumva amagambo, wumva natanga kubazisha ngo none se ngo ibintu ngo numvise ngo Pasi wari kuvuga ngo bya DNA test, mvuga ati je ntabyo nzi, ati ahubwo se nibyo? Urumva, wumva icyo abivugaho. Bana, reka ngende kuba ndakora utuntu mu nzu, ariko witonde mani, witonde atagushuka. Okay. Gutyo ntabwo kaburaga konyine. James, ntabwo wakumva umunezero mfite, ariko ni ukuri Imana izi ubwenge, ukuntu Imana ifata abantu beza bose ikabahuza, ari James akaba ari mwiza, Soso akaba ari mwiza, si mwambaye n'ibintu bisa. Wow. Imitima Twambaye yacu iterera hamwe. Ibyo nakubwiraga, iyo ushatse umugore mwiza ubyara abana beza. Rero ntacyo kiri kunshimisha nko kuba mugiye kuba umubiri umwe, mukajya murara ahantu hamwe, mugasangira ahantu hamwe. Mbese ibyo bintu binyuze umutima wanjye cyane. Nanjye ndishimye cyane. Ni ibintu bishimishije. Burya bajya bavuga yuko amata agira gitereka. Cyane rwose. Kuba muhari ni ibintu by'ingenzi cyane. Ahubwo nagiraga ngo umenye ahantu byaba bigeze, ibyo murimo gutegura iruhande rwanyu. Aha ko ibintu byashyushye. Vane, bete? Uzi iyo mvuye? Ntabwo wazi? Nabwirwa n'ubu. Okay, kamakubwire. Mvuye gushaka salle ya Soso na James, aho bagiye gukorera ubukwe. Nazengurutse Gasata, nzenguruka Nyarutarama, nzenguruka Kibagabaga, nzenguruka, urumva nawe uri aho ngaho ngo witeze ngo amakwe, ngo na James ngo murakundana. Wowe man, kubera ko uri akagogi, uzi ko we bagukinye, baraza baragukina ubwenge, uzi ikipe uri gukina nayo cyangwa? Shawa, ndetse nawe kunyongereramo umunyu. Ego, uri aho ngaho ngo ufite ngo umugabo, ufite umugabo. Soje kubona salle ya miliyoni 5. Waretse ko 5. Mbabarira, mbabarira. Ko ibintu bishyushye, yego Mana yanjye! Byonyine gutekereza ko umwe muri mwebwe ari undi, ubwabyo ubukwe butabwikora. Soso, mubwira aho bigeze ariko. Ibintu byose twarabiteguye. Ndanabyibutse, ugomba kugenda usize umutima ikanzu nzambara. Ariko uri kuri taille. Mumbabarire. Mumbabarire. Ngerageze nkwereke amakanzu atatu nari maze gukunda, bura uranzura. Reka ya yindi iza kuri taille. Yego, iya mbere ni iyi ngiyi. Reba hejuru. Reba hejuru ukuntu ikoze kamwe. Iya kabiri ni iyi ngiyi, iyi ngiyi. Ariko njye ntabwo iyi ngiyi nayikunda. Reba iyo ngiyo rero, ni iya Reka gatatu. turebe iyo ari bukunde. Ni iya gatatu. Noneho genda zose uzirebe uko ari eshatu, urebe niyo uri bukunde. Njye zose nazikunze, ariko mami yakunze iyi ya iyi. Iyi ngiyi igaragaza uko iteye nyine, urabona iramutse ijya kuri taille hano ikayikora. Reka turebe nawe iyo ari bukunde. Ntabwo nzi ko James yankora ibintu nka biriya. Ibi ngibi byo mbikubwira, man, bimbabaje, wumve ngo Ni James aranamukiye. Njyewe napanze na James, kumva njye nagenda mwera James ngenje gusezera, sibyo? Ariko njye nabwiye ati fasha Soso, ntabwo nari nzi ko bizagera kuri ruriya rwego. Njye nabwiye fatisha Soso, then ibindi ubyihorere, ndabizi ko unkunda kandi nawe urankunda, kandi ntabwo rega Soso ntabwo yahindura urukundo twari dufitanye. So rero ntabwo nari nzi ko James azanca inyuma, akagenda bagategura ubukwe kugeza n'aho ubukwe bugiye kuba. Reka mubaze akabazo kamwe: ni hehe urabona intare bafata inyama bakayishyira ku munwa ngo akira, ngo intare? Ntibibaho. Ntukajye ufata Soso ngo umuhuze na James, ntibibaho. Urabizi Soso yakora igishoboka cyose agatsindira James. Urabizi intambara soje kuvamo ejo bundi, none ukavuga ngo urafashe ngo James mwicaranitse na Solange, ntabwo bikura. Iyo numva nanze kumva, ariko reka nkubwire, sibyo? Basi nabonye mvuga nabi, ariko uburyo James anyimukiyemo, uburyo James ndamubwira amagambo aya atatu. Ariko ntabwo yahagarika ubukwe, urabizi ntabwo yahagarika. Basi we mfashe ubuhagarike. Buhagarike gute se? Nyine ureke kubabwira ko wabonye salle. Salle, okay, nta kibazo. Wenda twimagine ko salle mubwiye nti nayibuze, zose ziri booked, zose zarabukinzwe. Okay, uzi yuko no muri stade bagenda ubukwe bukaberayo? Uzi ko no kwirimbi babuhakorera ariko bukaba. Sha, wamfasha. Je ntacyo nagufasha na kimwe, ahubwo wowe gira ubwenge, my sister, gira ubwenge, man. James aramemukiye pe, James aramemukiye. Wowe abantu uri kumwe nabo ntabwo bazi, ntabwo bazi. Sonda bo wanjye. Nta kintu na kimwe je nagufasha, ntaco ni ukuri. Naba ngiye ku urazi nagufasha ibihe byinshi, naba ngiye kukubesha aho bigeze habe. Simbona zose ari nziza se? Umva, guhitamo biragoye. Ni nziza, nanjye guhitamo byarananiye. Ndabona zose ari nziza, sinzi aho ubwo. Nyine rero Ariko iyi ya kabiri isa nkaho ikwambika ubusa cyane, kandi ntabwo ari byiza. Niyo mami yakunze. Oya, ntacyo, uhitamo iyo ushaka, iyo yabera umudamu wawe ukabona urishimye, nta kibazo. Njye ndabona iyi ya mbere ari sawa. Nanjye ariko niyo nari Ariyo yari nashimye. yashimye. Kubera iya kabiri ifite pasowa ndende cyane. Ubwo nyine ndatsinze. Bivuze ko umaze kumenya. Ariko na salle yari yabonetse, reka ndebe Pasi aze nyine. Habe. Uzi n'ibindi, ubugoryi n'ubwana bwiza ngiye kubushyira hasi. Ubuhe buryo? Banza ukore hano mubwire, tujye gushaka umwana wa Soso. Soso? Tujye gushaka uriya mwana yagiye gukoresha DNA. Tujye kumushaka, biriya birahagarikwa. Noneho kirinjiye. Nitumubona tukamuzana tukamushyira hano, ndabizi ko biri budogere. Iki ni cyo kintu cyonyine cyahagarika buno. Kandi ayo makuru James ntayazi? Yes. Ntabyo nigeze mubwira, nta na kimwe azi. Ntayazi ayo makuru James? Ntayazi. Kuko naravuze ngomba kubanza nkacukumbura, nkazagaragaza. Ubu byo kubwira umuntu wazanye n'ibizibiti, umva, ni ibindi bintu. Ya foto uzi ko tukiyifite? Mva mubwire, ndaje neza ku murongo. James, ubundi wowe nzakugwa inyuma, trust me, yeah. Dukora iperereza mpaka tuguye kuri uriya mwana. Nitumugwaho, yuhe! Umwana Ntabwo makuru nkibabaye. ye arahari. Ntabwo Ikibazo. nkibabaye. Kandi buriya bukwe noneho burahagaze, ndabizi neza, ndabizi. James ntabwo yakwemera kubana n'umukobwa yabyaye. Tureke na James, nyina nabimenya se? Nyina arihangana, ise arihangana. Hey, wa mukobwa wabo bagize ivaze itasi hariya, niba batamujugunya hariya ndakura hejuru mbese kwama. Umva se, ndaje. Pasi! Pasi! Yes. Pasi nawe. Ni nziza ukunze cyane, nanjye niyo umutima wahora gutera. Karame. Guhamagara Oh. cyane. Salama bo. Facilities. Meze bite se? Noneho wa amakuru. Ni nanjye bijire James, umubwire ibya ya salle ko bimeze n'aho iherereye. Hajya ariko uzi ko hari ikintu kinakubwiye. Ah, kampani sawa kabisa. Ah, narayibonye, ndayibona Kibagabaga. Yego, Kibagabaga nyene, just uri kuvayo uzamukana Kimironko, uriya muhanda nyene. Ndabona. Yego, yego. Ndabona. Hanyuma nayibonye isa riri ahantu heza ku muhanda. Ntabwo wihishe se? Oya, ku muhanda. Kurangira. Na location yayo biroroshye cyane. Ikindi bo nabonye Ni umuhanda mwiza, umuhanda mwiza ugera neza. Just kuri kaburimbo. Ikintu cya mbere arebye ni parking, kuko abantu bafite Bafite amamodoka parikingi menshi. nini, yego. Abo ikindi no nagerageje kunegosiya na manager wayo, yarambwira ngo ni 5M, 5M. Ndambwira ati okay, nta kibazo, kuko ahandi hose nari nabuze. Urumva yatangiriye muri miliyoni 8. Yego. Uyu nguyu negosiya biraza ageze kuri 5. Kuri 5. Turavuga tuzakubwira, kumbe nta 5 isigaye, nta kibazo. Oya, nta kibazo niba wabonye ari ahantu heza. Kuri telefone yawe iri umwereke ko yari yanafotoye. Uri wafotoye. Ibyo Uze nagiye kumwohereza kuri kukubaza. WhatsApp arebe. Yeah, ariko ni umwereke ahandi Uze hose. kunyohereza, umpe na address yayo gutya bakunyohereza. Oya, location rero ni Address ya sawa. location. Ni salle nini, yego, ifite ibintu byose byose byiza. Parking Amakaro ihagije. hasi, yego, parking bo bashyizemo decoration izahita bayiburaye. Ari n'umusirimu. Ariko rero base nayo simbizi. Yego, baranyine ndi kukubona mu ikanzu yo mu gatimba, we na James, ariko mbabare muzabwirane amagambo meza kuri wa musore kuri kumwandika. James rero ndabizi ni umuteguzi. Yego. Iby'Imana ikoze nibyo byari bikomeye cyane, ibindi bizikora. James nareze neza ubu rwose, uzasanga ahubwo uzaba igihembo cy'umubyeyi wareze neza. Ndamuzi cyane, ndamuzi cyane, kandi nibyo natangiye mvuga ngo burya amata agira gitereka, umwana niwe uhita werekana ishusho y'ababyeyi aba ariho, nta makemwa. Umugore ni nk'uyu nguyu, wambika igitenge ukabona rwose cyuzuyemo, wamwambika akareba ukabona yaguyemo, mwana atambukana nyine ukavuga ati wa. Mwese twebwe hari abantu cyambara amaribaya mu makanzu. Niyo wakambara akajinsi byibuze aravuga ubona ko ari umugore ufatika. Rero ko nshaje nari umusirimu. Birigaragaza. Nyuma ikibondo nabicishije inzara, ahubwo reka mbwire Vanessa dutegura ameza pasi nawe ntabwo njya karambwira ati wicishije inzara. Ikiganiro cyari cyaryoshye. Yewe vuba. Uryoherwe. Murakoze cyane, biraryoshye pe. Umuntu wabitetse. Urumva Soso nyine mu gitondo nyine niwe wabyutse nyine aritegura nyine kuko wari ugiye kuza, kuko buriya Vanessa ntabwo azi guteka. Reka wenda nk'ibijumba, amateke n'imyumbati ibyo ajya abiteka bigashoboka. N'umuceri ariko aragerageza. Cyagiye yarabitetse uratemba. Soso kuko utamikundira umwana. Ni ngombwa. Rero ibyo buriga nawe umushubije ntacyo bitwaye. Erega nyine buriya kwitoza nyine urugo biba mbere, kuko ntiwabikora ko pasi. Vanessa se ko atari kurya? Vanessa ko atari kurya? Umwana ibyo utanga akaya ku mutwaro. Vanilla, garuka hano, garuka hano. Ikinyabupfura wagikuye he? Wowe uratinyuka, turi ku meza abantu bangana, ugatinyuka ugahaguruka, usohokejwe n'iki? Haguruka ugenda, haguruka ugenda, sinzongera kubona muri salo yanjye n'umunsi n'umwe, wumvise? Ushaka gusanga atameze neza ariko. Mwese niba atameze neza kuki yahaje mbere? Vanessa akunda kurira mu gikoni, buriya nibyo yamenyereye. Nkumbuye gusangira nawe. Ngize isoni njyewe nari ngiye. James. Mwakoze cyane, ibiryo byari biryoshye, nanze kuhakana kurya ariko byari biryoshye. So, murabizi ko ngomba Mwese kugenda urya uyu munsi. Nariye, murakoze. Murabizi ko nagomba kugenda, so kugira ngo sinirwe nanabagora muhaguruka. Waretse se ukagenda usoje? Nasoje. Mr James, twigoye turateka turavuga ngo tukuzimanire, none wanzura kurya Byari koko. biryoshye mama, nariye numva ni sawa, ahubwo reka ngende. Okay. So ngo basemerekeze. Oya, so no, mbabarira, ubanza urye, sibyo? Nshaka kukubona mu ikanzu umeze neza, sibyo? Nuko mama. It's okay, thank you. Cyakora umwana wanjye bari guhaye umugabo pe. Mwakoze cyane. Murakoze. James go. Mbega keya. Cyane. Imana irankunda. Cyane. James ni agasanzwe, murabibona namwe. Irya, irya. Wowe ujya wihana ibintu byo kuvuga amagambo menshi hari Gusa ntabwo abashyitsi. yavuze. Akira. Si noneho nanjye ntabwo. Ntuzongere nyine kujya ujye witwararika uko n'abandi bashyitsi nibazajya baza tuzaba tugutumira uze dusangire. Cyane. Nuvuga amagambo menshi, shh, mu bikari usangira n'imbwa. Mama, cyo rwose usika ibintu bishyushye. Bidashyuha.